Sha Emi. Sha akira sha. Koraho akagabo kabisa. Cyane cyane. Uburyo noneho wamumanukanye. Cyane natemye umuvumo uravumera umwambanye uba neza tukomera mu ntwari. Nuko sha. Umaze Muraho. Muraho. Karibu. Ese ni karibu nta kibazo? Oya nta kibazo. Rw'abageni. Nta kibazo rwose. Mukomere cyane. Mukomere. Ariko mwe muraho sha. Ikora ituraho. Yego. None se? Ariko se ubundi ko wisetsa cyane sha. Erega buriya ni ibyishimo by'ejo. Buriya ejo ari umunsi udasanzwe. Oya nta kibazo. Sinkubeshye. Aho nabereye. Suhuza n'abandi. Muraho neza muko. Iyi nguyu nawe rwose yari yambaye neza yaberewe. Ariko se kutishimye nta mahorora. Mukomere. Hari yuko ntamubonyera ariko yari arimo. Mugeni. Yo akoze. Babo yeza kozwe. Ongera. Uhobera cyane umugore w'abandi sha. Nuko ye. Uhobera cyane umugore w'abandi. Muhungu wa. Izo natanze ntago twari. Musore wa. Yego. Nuko. Ejo narahabaye rwose nari nkuri inyuma. Ariko naratangaye. Mbega amamodoka. Narabaze ngaho iz'umutuku izitukura icyatsi ngeze mu 10 ndituriza. Nawe mu nzira ubukwe bwabaye. Niko musore wa. Yego ndakumva. Nawe warabibonye? Narabibonye. Natashye ubukwe bwo mu majyepfo mu ntara iburasirazuba hose. Ariko aho nagiye hose uyu musore yaranshimishije pe. Intwara yanjye ntapfuye ubusa. Hasi karamirika nk'akejo se. Naribi. Buriya ejo twari twicana inyuma turi abago bagera muri bangahe? Urwagwa rw'ejo rwari rumeze neza cyakoze. Cyamwemeye. Barabona koko ndi mu amagambo ari ay'ubusa. Byari ngombwa byo. Oya nibyo. Ubukwe se ko bwaryoshye bwagombaga kuryoha. Hari rumwe ari amamodoka. N'ubundi twabuteguye twitonze twabitekerejeho. Neza nagiye nkurikirana amapine aho yagiye anyura. Mbese nawe wayabonye? Nayabonye. Amapine yagiye anyura neza. Cyakoze muzabyare hungu na kobwa. Imana izabagororera amata zahure ku ruhimbi inzoga zihore mu bimuga. Nuko hano rero hari amoko menshi y'inzoga. Urugo ni urugendwa. Tugenda tunywa bitewe n'ukuntu umuntu yagiye azana. Njye mbasha urwa bitoki ariko n'akamitsingi burangiye nkashobora. Mitsingi se kakagwa rero karengetse. Ko ntakubonye mitsingi zizana. Ntabwo mbonye mitsingi ziza. Waraziherekeje. Ngaho napakuriye amamodoka ya modoka y'umweru njye nawe wayipakuruye. Warayapakuruye? Njye wayipakuruye. Ngaho kwaka ka turubo. Aka gaturubo. Turubo urayizi? Murakoze cyane. Urwaba rwo rwose nta kibazo. Inzoga y'abagabo. Ese ko ntarobanura? Umugabo utarobanura. Ntabwo se ubundi bukameze kimwe nka kariyara. Naho naguheho. Gatwumve kuri aka wenda. Uretse ga nanjye nsome nguhe. Abaturage bari bahuruye. Nawe warabibonye. Buzuye amashyamba. Wabonye abakobwa bari barimo sha. Kuko rugori cyakoze Imana iraba. None naho ubundi buriya. Eka buriya narinzanye icyaka kidasanzwe. Mvuga ngo ndebe yuko wenda bwagoroba. Banze wumve. Nabona urakoze cyane nawe ubundi. Hariya ngo watwaye ngo za turubo ngo urapakurura. Gusha gusoma nkutazaba. Buriya kuntu byagenze ejo. Buriya ingumba yanjye iratuba. Arasetsa ariko yaratuba ntabwo ari ugusetsa. Ubu ko nkabura ntabwo gusa muzatwereke amafoto buriya amafoto niyo azabisobanura. Kandi waratubonye. Aka kagabo karasetsa. Nga amafoto. Amafoto se ntabwo wababonye. Urwagwa. Rutameze kimwe nk'urw'ejo ko imvura uri akarusho. Eka. Sana twumve nimba ari akarusho. Karyoha gakuze. Akarusho. Ariko uyu mugabo aranywa. None se byagendaga abashyitsi barisanga. Byagendaga umugeni rwose ndabona ameze neza. Oya naho rwameze neza. Ibyishimo ni byose. Cyane. Uko biri kose nyine. Cyo yaburaga ni njyewe reka. Biragaragara. Mbo rero buriya Agashingura cumu se buriya nako ndagafata kuri hano nta kibazo. 8. Ubwe neza rwose. Kereko yasa. Cyane aho ubundi yemeye. Naje kureba uko mwaramutse nuko Wagira ngo se ntukoze. Ega wagira inshuti yagira nkawe. Oya nuko naciye hano bavuga ati ntabwo Inshuti ifuni oya nta kibazo. Bagara ubucuti ni akarenge. Kuri kayo shaka. Niko kugenda se? Ndagiye usanze buriya nageze kare. Njye niwo nkiza buriya ndagenda mu mwanya. Ndumva gatangiye no kongeramo akagenda hakiri kare butarira. Sawa ngabo. Amasaha yarangiye. Sawa mwirirwe. Oya mu ndenzi irembo nta kibazo. Natwe reka twigendere baduherekeze. Se bose barashize we. Ariko nimugende bagenda. Niwa nkiza ntabwo nahita ngenda aka kanya. Ngize amahirwe mbonye ahantu ngiye kugorobereza aka kagoroba. Ariko se ubundi ibintu by'abakirundi haba harimo ikiro. Ayasha haragahoraho ubukwe mu makaritsiye naho ubundi bajye barongora.